ariko kuna teye uyu mugabo nakunza cyane ngewe igisubizo cyawe yiniru ni yamusubije runavuga ati twese rega imyaka idufata kimwe ntiyavuga ati twese imyaka idufata kimwe ahubwo wowe wananiwe byarakunaniye kwakira muri iyo myaka uko umuntu yitwara n'undi udasaza ni runungu runi hagiye mbere yashaje mbere ya Ronaldo kandi arunariwe mutoyi kwese twese imyaka itugeraho twirengagije ko abaye umukinnyi mwiza n'umukinnyi mwiza Ronaldo we na Messi nibo bakinnyi babiri beza muri uyu mupira w'amaguru tubonye muri iyi myaka ishize urumva atari ko Ronaldo saza neza tanduranya ureka kwanduranya reka gusaza imana bataraba aho hantu twarahakinnyi urabizi ibihe byacu wabuga ko tutumvikana gahubuga ko bitari bimeze neza ariko twarabanye nge narashaje mvamo ndagenda njya muri za leta zunze ubumwe za Amerika njya hehe uraje gusaza abantu bagikuba ndabikunda ibikunda dunia muzubi enzi ko runi nabwo ari yako nabwo azamusubiza kwa kundi gine mpangara nguhangara oya ariko yamusubizanyije ubwenge namaze gukura we urana ko nibaza nacimo by'umuryango we kubera ishu y'umugore we nuwa Jimmy Valide uburyo runi yitwayemo no kujyanga ibintu byose ku murongo runi abantu yerekanye ko runi amaze kundi wundi yamuvuze ibintu bitari byiza kuko kugira ngo umuntu avuge ngo impamvu runaka ngirira ishyari ngo nge nuko ngisa neza nzi kwiyitaho ngo nuko nkira ku rwego rwiza yo ubu navuze ko utiyitaho mubo utagira tayari ariko runi uburyo byitwayemo ni sawa cyane kuri Cristiano icyaba cyose ubu ngo impande zombi Cristiano yabyirenga atabyirengagiza kuko twibukenye ko ibaye niyo n'imikino imyitozo ibiri ikipe y'ugasibye bava ngo ni ikibazo kibugoro kitagenze neza nabyo na wabihamye yagize ikibare kuko ibi bihe rimo gucamo nawe ashaka kuba ari ikigori cyokeje n'igitetse icyarimo ibyo byose ni ibintu bigenda byegerana abo muri mana yego kuko ntago bimeze neza turabona barashishura amafoto ya Cristiano ari out ariko na Cristiano kugeza kuri ubu ngubu ntago ari umuntu wavuga ngo yicara tuje abo ni si yose ari mu gikombe cy'isa Cristiano Ronaldo arimo aragaruka ku gikombe cy'isi yitabiriye atanze kuri Cristiano turabona ngo Mantaruma ntago bwiza kumwafekta kuri Manchester ikiza nuko atariyo ijya guhutira ku masezerano ya Cristiano ngifata umwanzuro yagendeyeho bateye intambwe gushaka abanyamategeko baza kubijyamo kuko nibo bazi icyakurikiraho n'icy'amategeko yabafasha kugira ngo Cristiano atandukane neza kuri Garnevu wari uvuze kuvuga ko kuba bareka wenda bagategereza ikizavamo nyuma y'igikombe cy'isi kirangiye ko simbona uyu mugabo azaza kongera kuba yakora mu ikipe ya Manchester United. Twibukenye ko muri mu minsi yashize nibwo bakinnyi makuru atangiye gusohoka bakinnyi n'undi n'umwaka w'imikino uyu nguyu urimo gukinwa. Ntabwo bari expecting kuba zongera kubana na Cristiano Ronaldo. Unabwo baratunguwe. Nyuma yo kubatunguza kagarutse muri groupe. Abatunguje ikindi kintu nk'iki ngiki. Ubundi kindi gitoro cyose ku ikipe. Kuko na muri Manchester umuntu wese wambaye umwambaro wa Manchester arakandagira muri interview uravuga iki kubyo Cristiano avuze kuri ikipe. Uyu munsi aho bahagaze yaba Famille Graza aba boss bakuru chief executive w'ikipe ya Manchester United witwa Richard Arnault yego ndetse na football director John Mortu ndetse na Erik ten Hag umutoza mukuru bose bahurira ku cyemezo cy'uko it's over divorce total byararangiye ariko se uburyo bwo kugira ngo noneho birangire burundu no ubuhe buryo na mategeko yego rimwe na rimwe nakunze kubona aho kubirego FIFA giye yakira by'amakipe n'abakinnyi n'abatoza ku rugero runini n'amakipe yabigendeyemo niyo akunda kubigwamo amakipe abihomberamo ugasanga bagiye mu nkiko barareganye FIFA ugasangira irahana cyane cyane ama equipe iki kintu tugiye kukijija nk'abantu hari nk'ibice bibiri hari abafata ukuri kwinshi Ronaldo yavuze nk'ikintu cyakiza Manchester United yego
hariko nabafata Cristiano Ronaldo nk'umuntu wasuzuguye equipe institution ahita hanze. Harimo jijema nyinshi zigaruka zikagaruka ku bumuntu kuko umuntu ateye. Nje ku ruhande rumwe mfata ibyo Cristiano Ronaldo yatangaje ku ikipe ya Manchester United nk'umuntu ushaririye kunywa kuri Manchester United ndetse no kwihuta kureba ko bimwe by'umubyo koko atunga urutoki. Arabeshya. Reka mfata urugero rw'uruhe birahari. Reka mfata urugero rw'uruhe. Nubwo nyine kuri kuryana injira muri Manchester United iri ihari muri dressing room Cristiano aravuze ngo abakinnyi bato bari hano biragoye ko bazagira kariyeri ndende shaka yaranabivugiye muri rusange. Kandi koko ni yubirebye ubona uburyo bakina uburyo bameza ari nk'ukuri kwinshi arabo twari twiteze byanze tubona ko arawe ihura n'ukuri niburebwa nk'arashford giye abantu bamwiteje abo ba Marseille ariko stil ubu ngubu barahonga bana bakinwa arawe bihura n'ukuri pe abantu bakuriye no kubyumva. Sibyo yego waravuze ngo nge sinkuri muri televiziyo yarasubije ngo sinkwiriye kuba bandeberaho ahubwo nkwiriye ko barebera ku bikorwa byanjye. Singiye ngomba kucyangwa nganiriza umuntu ngo akora gutya. Reba ibyo nkora udakore nk'ibyo. Nawe kuri practice zabyo. Sibyo? Ariko Cristiano ubu ngubu usibye amagambo n'ibikorwa byo gusohoka muri Manchester arangiye ibikorwa bagakuriye kwaho murebaho nibi. N'iyi season urako bitagenda neza. Kuko twikoko Cristiano umwaka ushize imikino yari mu kinyuza mu ikipe ya Manchester. Ibyo nabaza kubidutaho. Uyu mwaka w'imikino bitewe no kuba natangiye ubundi agize n'icyo atanga ku muntu byagorana. Buri ahantu tari muri situation nziza mwuka mwiza Samiri ahangaho wizi ko winjira magoga kureba ikijisho ukinjira igicumbu ziko naguca urwago kubita icupa ry'amazi mu mutwe ukinjira ziko ngewe ndushaka kubunkeka nubwo burozi ko Kristo niko we yiyumva ahari no mugambane umuntu kugambanira nyine yana kuwa urumva ukabizi ko ngewe none wanje ku burozi none soko gasisi zitasanga irimo icyaye ngiye nshaka kuba nakuvangira. Aho hantu baza kwakorera utanga umusaruro umeze gutyo. Uyu mwaka w'imikino ngo biragoranye. Ikintu Ben yaravuze yuko interview ya Cristiano hari birimo gukura ibintu agaragara. Kuko urebye Manchester muri rusange kariyeri ya Cristiano Ronaldo ni kariyeri yashuvure nk'umukinnyi ukiri mutoya. Wakwifuza kuba nka Ronaldo. Icyane. Sibyo? Ibyo yageze no utabyifuza. Twese Ronaldo afe. Ubundi bigenda bitu kugira ngo umukinnyi nk'uyu nguyu watangiye kumenyekana afite imyaka 17. 16 17. Agera ku myaka 38. Akiri on top. Abarakoze iki? Njewe ndubana na Cristiano cyangwa se ndumukurikira. Nagerageza gukora nk'ibyo. Muri kariyeri bisanzwe. Yego. Sibyo? Ntabwo mvuze ngo mwigane nsohoke mu match itarangiye ariko nawe ntigeze abikora ku myaka 25. Abikoze nyine handi ruravuga ati wananiwe kwakira imyaka kandi twese imyaka itugeraho. Ariko nanone akazamo ikindi kibazo. Uko kuri yagombaga kukuvuga ryari mu bihe buryo. Aho niho hari ikibazo. Hano rero Manchester United nayo bagiye kumuhana nk'abanyamujinya bahutiyeho. Bagiye kwishyurana nyine kuko na Cristiano ajya kuvuga ibingibi yavuze ko bamusuzugiye banamufashe nabi nawe asa nkaho yishyiye ubwo na Manchester United nayo igiye kongera kuri iraza kubona ibimenyetso by'uko interview ya Cristiano Ronaldo yayihombeje miliyoni 16 z'amapound. Ibyabya papamanu yize byari byarimo kuko amasezerano arasigaranye muri Manchester United afite agaciro ka miliyoni 16. United iramwirukana bavuze ngo iraza kumwirukana ntandi ritoboye. Yego. Imuhaye. Mu mategeko interview ya Cristiano ihombeje Manchester United miliyoni 16. Gusa mu bantu biga ibintu byanyine no kumenyekanisha ibikorwa no kwamamaza nibajya mu mategeko byo byagaragara kuko buriya ino situation irimo kuba sindekereza ko uwari urimo urategura kujya kwamamaza kwa Manchester muri iki cyumweru cy'ibi interview yatambutsemo sindekereza ko igitekerezo ari kubiba kigifite niba gifitunguye yategereza ngo reka mbanze umwuka mu buharu banze hoshe. Urebye kuko iyi ni ikipe yanayishinjije ko ikipe y'ubucuruzi
nta kindi cyuzuye ni izina ryayo cyuzuye mu Manchester bwayo si ikipe y'umupira w'amaguru nabo yunze mu ryawo Ousmane Vanigar avuga ko ikipe itita cyane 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 ashinza Family Graza ko bita cyane ku gucuruza ekipe batita kubigendanye n'ibikorwa bi sportif aho ngo Manchester iraza kugira ijambo kuko ni nibintu abantu wenda babyiga barimo kubyumva ubu ngubwo ntegeye ahita byumva uburyo image y'ikigo cyane cyane n'isanzwe icuruza iyo sura yacyo nziza iyo yangije ari byitakaza nyine ahubwo wenda kuza gukarikira kunya ngo nibinga biranga niki na hanyuma noneho turebe nyuma yuko wenda Cristiano Manchester United yamwirukana tuvuge ko wenda namuhaye n'imperekeza imaye n'amafaranga Cristiano edo muri aya makipe yose yakiniye ni hazita murugo ko yavuye kwa Real aravuga ko bamugambaniye banamwimishije Ballon d'Or imwe baheruka Modric akava kwa Juventus ubona ko bakiri nibasunika na Bonucci avuga ko yabiciye ekipe muri Manchester yaragarutse mu rugo bamwakire bikaba byanze Cristiano Ronaldo azaba ari azajya agaruka mu rugo nyuma w'umupira maguru kwandi reka dusubire inyuma gato ya kuri interview ya Garinevo avuze ko Manchester United iyo igiye gukora uburyo igiye kwitwara muri kibazo cya Cristiano Ronaldo nigiye gukoresha inyundo ikomeye ayikote Garinevo kuko Garinevo avuze ngo hari hakwiriye kubaho ibiganiro biri macuwa by'impande zombi ati kuko ndabizi neza ibintu Cristiano Ronaldo yabivuze abizi ko ahita bimusohora mu ikipe ya Manchester United ntabwo iyo interview yakoranye na Morgan ari interview yo kuvuga ngo nzagaruka i Manchester ni interview yo kuvuga ngo ngiye nzasohoka i Manchester sibyo ariko habeho ibiganiro by'impande zombi kandi ibiganiro bigamije kugira ngo iki kibazo gikemuke bidashingiye buri friendly niba ariko narabyita buri kubyumva usa n'uri friend ahubwo ni uburyo bwo kubahana kugira ngo buri wese bubahane bagirana ibiganiro kuko ndavuga ibyo ndasubiramo ibyo Garinevo yavuze ati kuko Manchester United mu gihe iyi kontra ya Cristiano Ronaldo mu kwezi kwa gatandatu yagombaga kuba itwaye Manchester United miliyoni 16 yego aravuga ati rero Manchester agakwiriye kwicara bagakora ibiganiro bikaza gushyigikirwa n'uko Ronaldo yarekuye iki kibombe abizi neza ko atazagaruka i Manchester noneho bagatandukana nta ruhande nk'abagabo gusebanya bikarangira ibyo nibyo bikarangira ikindi uyu mugabo witwa Garinevo yavuze wayavuze ati attention Manchester United ntimuze kwibagirwa ko byinshi mu byo Ronaldo yavuze abihamanyaho n'abafana b'ikipe ya Manchester United of course Samir Garinevo avuga ngo many Manchester United fans abafana benshi ba Manchester United will agree with many things Cristiano Ronaldo has said abenshi nyine bemeranya n'ibyo Cristiano yavuze yes ati rero uyu muntu uza ufite abafana bamushyigikira be bafana bamushyigikira kandi ba yaba yaba na ba Manchester United Manchester, yeah bamushyigikira buri byinshi mu byo yavuze attention bishobora kuza gutera ikibazo mu muryango wa Manchester United igihari nuko Ronaldo nk'umuntu w'umukozi wari uri muri institution abizi neza ko ishingiye kuri business hari ibintu atagombaga kuvuga ubu ni Garinevo kuko byinshi mu byo yavuze harimo ibigaruka nanone ku isura ya ekipe yavuze ibintu byinshi aza no kugera n'ahantu avuga ati muze no kureba no ku no kuri no ku matalent dutege doc Manchester United ya approaching the way of treatment n'ibindi byose iki kintu muze kukitaho so warubajije rero uti nyuma yahangaha niye hazita mu rugo iki kibazo kirakomeye kubera iki kubera ko kugira ngo wakirwe ahantu neza biterwa nuko wahavuye yego sibyo biterwa nuko wahavuye nawe iyo wavuye ahantu wavuze nabi nushaka kuhagaruka ushaka kuzaba ugiye gukora nka bya bindi afande yigeze kuvuga
Ba bakinyi bagera ngo niki niki gwasanga ngo baragenze ntabwo cyakusubira mbere ya tujyore. Sibyo? Yego. Mbere yo kubaza ngo niyo azita mu rugo. We Ronaldo wazaje tekereza ko mu rugo ari hehe. We kugitiki. Yego. Nesa azaza n'agatuza ngo ngiye Trafford. Biragoye. Nibyo se zavuze. Bamukomera amashyi nkuko bayakomera ba Sir Bobby Charlton. Mu rugo bizaguma ku mutima. Iriya ntebe ntago yayicara mu Ronaldo. Imwe inyuma ya. Bazamuha kiretse azayihabwa nandis. Ni kiretse general sivuyemo. Uko bino bintu bijya bino birakurikirana. Cyane. Umuyobozi ku wundi. Arabasaza arabazagenda bakavuga nk'ijambo bakavuga bati uyu muntu. Musiri. Yahereye inyuma kuri stade. Barahanagura kira n'ikimenyetso cy'ikoreka ngo. Ni ikimenyetso cy'ikoreka ngo Ronaldo. Hanga nta mwanya. Hanga nta mwanya cyo afite. Tubabarire. Ntawe pe. Tubabarire. Barahanagura. Bakuraho kira n'ikimenyetso gikomeye ahubwo dore ikintu kizaba nuko bya bindi uyu mugabo asize avuze ari na bantu mvuga ko rimwe na rimwe nyine kugira ngo uwitwe intwari cyangwa ubu mugabo hari nyine hari byo ari giye bigusaba nawe gukora ikintu gikomeye gitambo ikintu gikomeye ukagikora ukavuga uti kingi iki ndabizi kuko yagiye gukora bino bintu azibintu bizavamo cyane rado yarabizi Icyo ni cyambere i Manchester aho bizafata igihe. I Manchester bizafata igihe kuhita mu rugo. Gusa mu rugo nubundi ibyo yahakoreye turabizi. Amateka na ugiye kuyamwaka. Amateka na uzayamwaka. Nawe. Icyo yakoreye Manchester United asara umukinnyi yakiniye Manchester nako bya bintu byo kuza kwisanzura. Nakuri aba ubona sababu cyo tuno amugani bamu afite. Fira Tomo. Nago bikunda. Fira Tomo biragoye. Ubwo asigaranye ikipe eshatu. Kwa Real Asigaranye kwa Real Madrid, asigaranye kwa Sporting, asigaranye na hehe? Na kwa Juventus. Kwa Juventus. Utuntu bapfuye ntago dukaze bakwiyunga. Eh, urumva. Ahubwo nubwo ngo nyuma ya hano arajyahe. Ubona bwo biragoye Ben kwizera ko Cristiano yapfa kubona izina. Biri ku rwego rwa Manchester United. Cyangwa hafi rya Manchester United. Yavuze ko yavuze biri azi neza ko azasohoka ataza hagiye. Mo kubona aho hajya n'ikibe kuko ntabwo yabura aho hajya ni kimwe ariko cyumvikaneho kuri isi umupiringa na gutya ntabwo yabura aho hajya ariko none se ntabwo mwabonye avuga ati jewe tinzabikunda nzanasangira nabo bagitwaye aho kwa Arsenal ati kwa Arsenal edu bagize Sporting Director se ati kwa Arsenal none se bageze ngo 15 ntiyabibaha muva mu kwezi kwa mbere yavuze ndereke yaragomagugarakoze ati I like the team. I like the coach. If Manchester United don't win the Premier League, I'll be happy if Arsenal do. Kabaye. Yakwifuje ko Manchester ari igitwara. Atariko ni bitagitwara. Ariko niba atari Manchester United igitwaye, Arsenal zishima ni Arsenal nzishima igitwaye. Bivuze iki? Ibintu birakomeye. Abafana ba Arsenal mwakakira gute Cristiano? Ibintu birakomeye. Ibintu bifite ikintu bivuze. Oya. Ibintu bivuze iki? Bivuze yuko Cristiano Ronaldo aremera process ya Arsenal. Ari kubaganisha neza kandi arabizi nanone mu myaka ishize uko byari bimeze kwa Arsenal byari nduru no muri interview yavuzemo icyo si cyambere kuko aravuga yarabivuze aravuga ati iyo urebye uyu munsi ubona ko no kugera naho Arsenal byiburi geze usibye kwifuza Liverpool na Man City no kugera aho Arsenal geze ubu ngubu ni inzozi kandi ibyo avuga ni ukuri irabarusha ngahe Mecheda irabarusha ngahe umwana ufite imyaka ingana na Manchester Arsenal rusa Manchester anga undebe banaye ibintu tangiye gukora gukorera amafaranga kwa ku mutima wa rugarugarwa no rada rifuriza ibyiza Manchester nuko abantu baza mukavuga mu bavuga ngo Ronaldo emure internet review ikubiyemo agahinda ku muntu wari wese fara ubene ntabwo ari umufa ukunda Manchester United then von ari sport uko Manchester United kwizo ukifuza kuyibona gutya umwaka ku mwaka 10 gashira Arsenal rusha irusha Manchester amata 11 ese umwana ntabagira niki niki umva nkubwira ikintu gihari kimwe Cristiano ikintu yakoze byinshi yaravuze ku ikipe uretse wenda abantu bamwe na bamwe yagiye avugaho ibi navuze ku ikipe nta gitandukanye n'ukuri iyi interview ya Cristiano yaje n'ikibazo inagura n'abantu kubyakira bitewe n'ibintu bimwe na bimwe yavuze ku bantu runaka ariko ubundi Cristiano ikintu yakoze murabona mwese dustbin aka kantu kagateritse mu biro cyangwa dufata ingarane ingarane utayemo telefone yayakira ingarane ushyizemo diyama yayakira ingarane ushyizemo nyine ibishishwa by'ibitoki irabyakira Cristiano ikintu yakoze rero yavuze byose ibyiza n'ibibi byose byari mu mutima
ikizagiye ritwe bawo ntago ntago turi dustbin tuzi gufata ibyagira umumaro tukabigumana ibidafite umumaro bikajya kuri yacu Kristiano yinyavuze hari byinshi by'ingenzi bya byaba umuti uryana mu giseba ariko wacyomora kuri Manchester United ibindi naye nk'umuntu arudukose yakoze muri interview abantu bagiye batwumva buriya utwari twagasaba imbabazi ariko ari byinshi kuri yavuze kuri Manchester hafi 75% n'ukuri kwanafasha United mu gihe bayemeye kuyoboka ikintu kibi cy'umupira w'amaguru wa kabiri umuntu wa kabiri ku rutonde rwa champion muri foot abameze nk'utagize icyakora gusobanura ubwiza bwe biragoye hari uwa mbere ekipe yatsindiye finale irarira kandi nayo yarerekanye andi menshi nkuvuga ngo byagakwiye kubaho ngo ekipe se nibitsindiye kuri finale kwa